Ubwo bari begereye imodoka, bahuye n'umusaza, aramubwira ati: "Sohoka muri iyo modoka yawe tuyisake." Umusaza ntiyabyumvaga neza, atangira kubabwira ati: "Mwebwe ntabwo mwansakira imodoka yanjye." Uwo musaza yangaga abasirikare b'Abanyamerika. Ubwo yaratangiye kubabwira ngo: "Ngende mwasaka imodoka yanjye, nubwo ari umusirikare wanyu, ariko ni umugambanyi." Umugabo niko kumubwira ati: "Subiza iyo mbunda vuba vuba." Umugabo areba afande gusa. Uwo mugabo yaravuze ati: "Bafite umuryango wanjye." Bakivuga ngo bafite umuryango we, ubwo wahisaga wumva ko uwo mugabo ari umugambanyi. Dukomeze inkuru yacu. Aba bamuhe viza. Uko tugaruke ku birindiro bya gisirikare. Ubwo afande yari ashaka arimo arabaza ati: "Se ejo ko bari baduteze ambush, nta kundi twabigenza tugahindura tukajya aho hantu?" Kubabaza ati: "Aha hantu twahaketse, mureke tuhasake." Ubwo bari bari kuvuga gutyo, bari kwirukanka uko bagacumbitse, Umutalibani yatangiye kubarebera muri jumelles, aravuga ati: "Dore ubwo nta handi bari, ubwo bari hariya." Nibwo Abatalibani bari batangiye kuvuga ati: "Ubwo bari hariya, tugiye kwataka." Inzu bari bacumbitsemo, Abatalibani bari bari kuyibona. Uko bwagakiye, yagiye agera ahantu hari akazu, yaka ubufasha abagabo bari bahari. Abo bagabo bari bahari bari mu gihugu.